ndagenda nunguka iwacu ro ibi bintu byibutse yewe nahoraga nitwareka mvuga ngo mana uzandinde gusubira iwacu ariko burya ari ibintu twanga ni hahandi bizatubaho ro uwo munsi nabonye shitani gutya n'amahembe yahisaza yambaye ikabutura umugabo umugabo eh yari yagiye ku kazi ahita avuga ati niki kikuzanye andeba niki kikuzanye hano ndavuga ngo nje kureba abana ntabwo abatewe babona ndavuze ngo rimwe kabiri gatatu usohoke cyangwa uve hano nabi urasohoka ntusohoka nge rero ni inkoni mana yanjye ni inkoni nese sohoka ro abana bararira ro nimba ari ibintu byambabaje uwo munsi nkavuga ngo mana nicushi cyatumye mbaho n'uwo munsi nakubwiye ngo narasohotse ubwo urumva hari utwenda nari naragiye nsiga amasutiye udukora twanjye umukozi aratunzanira gutya kuri geti ku muryango ndadufata ndamanuka umuhanda imyaka 12 nubatse uryamana n'umuntu ku gitanda ndamanuka umuhanda wose umugabo ahagaze gutya ndeba meze nka ya filimi tureba y'aba Nigeria uko ufite agakapu gutya karimo twenda tubiri ndamanuka abana induru zirira nange ntira mvuga ngo mana ibi ni ibikibimbayeho nahise ninyarira ndavuga ndi bagiye kunyica nicyo kintu ngewe natekereje ndavuga ati urupfu rwanjye rwabaye ndinyarira neza imbere y'abantu ndinjira ngeze imbere y'uwo muyipe umuntu waburanishaga arambwiye ati mata uri umunyarwanda yego ufite irangamuntu yo muri Congo ndavuga ndayifite kubera iki muri Nairobi na amayetaje ukaterera nivo zirindwi n'indobo ebyiri narabaye mu buzima bwiza ariko imana umunsi umwe ndi guterera esikariye ndi kuvuga ngo mana ibi bintu uzabinkuramo ryari mana ko nta kintu nagucumuye wa nyunamurira icumu basi woroshye umusonga ndi gusenga imana ariko Yesu ni umubibazo mpa muri kumwe rero nabonye imana turarana ahantu hadashobotse nabonye imana ubuzima bwanze nabonye imana hari imiryango itahari ikaze mu biganiro byacu byo kuri Host TV show nkuko bisanzwe turi mu busitani bwa Saint Paul ni ahantu heza cyane hari ubusitani bwiza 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 cyane kandi bwisanzuye ushobora gukoreramo ibirori bitandukanye hanyuma kandi hari amasare ushobora guteguriramo inama zitandukanye hari ibyo kurya byiza hari resto nziza ewa n'ahantu heza cyane ndakubwira yuko uramutse uhageze uzishima kandi uzishima cyane hari n'ibyumba byo kuraramo uramutse wifuza kuhindura aho waretse usanzwe urara ushobora kuza hari ibyumba byiza cyane kandi n'ahantu horoshye kuhagera kuko ni hano mu mujyi rwagati reka nongere mbasuhuze cyane kandi mbifurize umwaka mwiza mbifurize umwaka mushya ibihumbi bibiri makumyabiri na kabiri mbifurije kugira umwaka mwiza intangiriro z'umwaka nziza nizere ko umwaka utangiye neza nizere ko umwaka utangiriye mu mahoro abatarawutangiriye mu mahoro abatarawutangiriye mu byishimo mwihangane umwaka uracyari muremure twizere yuko tuzabonamo n'ibindi byiza n'ibindi byishimo wenda umuntu atagize muri izo ntangiriro z'umwaka aba butangiye neza mukomerezeho kandi Imana ikomeze idufashe tuzanawusoze mu mahoro mbaye ikaze rero nanone kuri Host TV show mpana ikaze umutumirwa wacu cyangwa se umuntu turi buze kuza kuganira uyu munsi reka mbanze mu ikaze murakoze cyane Rose Pastor Deborah uraho neza ndaho cyane urakomeye ndakomeye ndashima Imana amen urasa neza urakoze cyane unarindimo kumbwira mu kanya nti wowe tujye gutangira ikiganiro cya mbere cyo gutangira umwaka wa 2022 ni ukubera ko ndi umunyamugisha amen ni n'umugisha nk'uko twari turimo tubivuga ni umugisha kuba tujye gutangirana n'umupasiteri tukaba rero tujye gutangirana umwaka wacu tujye gutangirira mu yandi mavuta meza yo arimo Imana reka rero mbere yuko tuza kuza kwijija mu byo turi buze kuza kuganiraho kuri uyu munsi tubanze dutangirane n'isengesho ubanze turagize Imana ndetse n'abari buze kuza gukurikira kino kiganiro murakoze cyane kadusenge turagushimye Imana yacu
tugushimiye ineza yawe mwamuhoro twereka buri munsi mwami yataba amaraso yawe ntago twari kumenyana na Rose ariko mwami washimye ko mwami tumenyana turagushimye ko tuje kuri televiziyo kuvuga ineza yawe mwami n'ukuri wenda hacu haba hari bagiranye ariko mwami wadushigarije kugira ngo uyu munsi tuzabwira abantu gukomera kwawe bana natwe muri iki kiganiro wagure imbago za Rose TV show kugira ngo uwiteka nyiri ingabo na wabone ukuboko kwawe ibi biganiro bari bubyumve mwami mbasabiye umugisha kandi mwami bakureme inyigisho kugira ngo bamenye ko Imana igifite umugambi ku bantu bayo urakoze urakarama mana ni mu izina rya sumbisabye nizeye amen amen urakoze cyane amen urakoze rero kudutangiriza za nisengesho na nijambo ry'Imana rabivuga ngo mbere na mbere Imana ibindi byose bikaza kuza kugenda bikurikiyeho hanyuma rero pastor sinzana turi buze kuza gutangirira ubu dutangirire hehe turatangira wenda kera nyiri umwana aho gatoya turatangira mu buzima ahubwo twe gutangira ku buzima bwawe ukiri mutoya aho wakuriye aho wavukiye mbese kugeza uyu munsi witwa pastor yego murakoze cyane Rose ngewe nitwa pastor Deborah ariko Deborah navuga ngo ni izina Imana yanyise ubundi nitwa Kamata mu Anne niyo mazina ababyeyi banyise ariko kubera umuhamagaro Imana yagiye Imana yandi mazina menshi ifite n'ayandi yego rero nokuvuga ngo ngewe mvuka I Butare mu cyahoze ari Imbazi ku midugudu y'Imbazi hari ni hiwacu yego ngewe mvuka mu muryango w'abana umunani ni ngewe muhererezi ese mama mu bana umunani ni ngewe mutoyi wacu abo bana bose umunani baracyariho na mama wanjye ariho papa wanjye niwe wapfuye ego wow naba mfite abana batatu abandi umusingo mada Imana yashimye ko biba bimeze gutyo yego aho ngaho hisuganisha ubwo umaze kutubwira imyirondoro yawe niho tujye kwita n'undi dukomereza uti mfite abana batatu ndi umusingo mada nibaze ko nacyo cyatumye hari uyu munsi tugomba kugirana kino kiganiro no kugira ngo ubuhamya bwawe buzima bwawe wanyuzemo mu rugo mu rushako bube tuze kuza kubusangiza abandi kandi buze kuza kuba inyigisho ku bandi ndabihamya ko bibuze kuza kugenda gutyo ndagira ngo rero dutangire wa dutangire mu buzima bwo mu rugo ubuhamya bwa Deborah buratangirira hehe ku buzima bwo mu rugo reka mere wenda mu rugo niho iwacu aho navukiye ndagenda nzamuka kugira ngo abantu babyumve neza cyangwa barusheho kumenya uko Imana igenda ikora yego urumva giye nyine navukiye aho ngaho tuvuka dufite ababyeyi ariko nyuma yaho papa wanjye baje kumuroga aza gupfa kuko iwacu twari abantu bifashije ariko nyuma birahinduka twinjira mu buzima bukomeye cyane ni ukuvuga ngo ngewe mu bantu tuvukana mu bana b'iwacu nta wize secondaire kubera amateka kubera ko umuntu wari kuturihira umuntu wari kutujyana muri izo secondaire yarapfuye mama wanjye aguma aho ngaho atangira nyine gushaka uburyo tubaho urumva abana bakuru nibo batangiye gushaka utuzi kugira ngo tubeho bakajya badutunga ngewe rero naje gukura iwacu mama wanjye ni umwadepera ariko mbere yari umukatolike ndi umukatolike nasengeraga isave mbyina mu kiliziya ubuzima bw'ababyeyi banjye ni ubuzima bwa gikristo rero n'ubu ngubu navuga ngo gusenga cyangwa kuba n'ubundi pasiteri navuga ngo ni mama mbikesha nagendaga mbona ntiyaryama adasenze ntiyarya adasenze mvuga ko ari we wanyigishije indangagaciro za gikristo tubaho gutya mu buzima butari bwiza kwambara ari ikibazo kurya ari ikibazo ariko nyuma ubuzima bugenda mvuga ngo ntitwigeze tubura icyo kurya nyine urumva abasaza bacu barashakishaga twebwe dufite ibiti byinshi bya avoka iwacu ngira ngo nibyo byadutunze hari abantu bajya bavuga ngo abanyabutare na avoka uko niko kuri nibyo byadutunze nizo twagurishaga zikatubeshaho rero ubwo ngubwo nyuma yaho nyine nza gukura maze gukura niga ibintu byerekeranye na salo narize amashuri abanza mbivamo n'ubushobozi njya kwiga ibya salo ahantu bita mu Rwabuye ndabyiga ndabimenya
njya gusaba ahantu rero stage mu mugi mu bakongomani mu mugi butari ndagenda nsaba mu stage barayima ndagenda ndakora ubu nyine ndi umuntu kabisa nagukoreye nti wanyibagirwa ndakora uwo muntu nyine mufata gutya ari ukuntu ngiyeyo mbanye n'umuntu ngira ibintu byiza mu bibamo niyo ngiye asigara ntekereza yego ndakorewe umugabo igihe kitari gitoya nyuma rero urumva nari ndi kugenda mbinkumi icyo gihe nari mfite nk'imyaka 20 gutyo noneho rero nza kumva ko nanjye nshobora gushaka cyangwa gukundana n'umuntu ubwo rero naje gukundana urumva nyira iwacu nari ndi buzima bw'ibutare nkumva nkundi Kigali nkavuga ngo mana nzagera Kigali gute nkumva bimbujije amahoro nkabura mvuga mana usangeze Kigali nange Kigali nange mbi Kigali ngenuga ndyame ndebe televiziyo urumva nibyo byifuzo by'abana nibyo numvaga mvuga ko ari byo nshaka rero ubwo naje gukundana n'umugabo umukongo yego ariko turakundana aza kumbwira ko tugomba kujya kuba I Kigali urumva koko nakundaga I Kigali nge natinyaga no guhinga mu mbabarira hari abantu wenda bashaka kubyumva nabi ariko burya buri muntu wese agira ikintu yumva ngo mana iki kintu ndagitinya natinyaga guhinga nabwo nigeze mpinga iwacu ariko narabitinyaga nkavuga ngo mana uzandinde guhinga nibyo bintu nabwiye imana kuko nahoraga nyisaba uzandinde guhinga kuko narabitinyaga ngari uko nabantu bahinga guhera mu gitondo kugisa nimugoroba nkumva ndabitinye nkumva sinzabishobora ubwo rero uwo muhungu yaje kunkunda yari wo nyiri wiye saro oya nagaruwe urumva twahuye muri ibyo bimeze nk'iby'akazi rero nyine arankunda ndamukunda tubuza kubona ko tugomba kubana turabana wari ufite imyaka ingahe icyo gihe icyo gihe nari ufite imyaka 21 yego turabana noneho urumva nari ngize amahirwe mvuga ngo mana mbonye umuntu uzangira ni Kigali numva inzozi zanjye zirashubijwe yego noneho nakundaga kumva nshaka kurya neza nkavuga ngo mana Kigali barya neza nkumva ndashaka nange kuzarya ibiryo by'I Kigali nkumva nyine nibyo nshaka yego nuko inzozi zanjye ndavuga ngo zirashubijwe turakundana tusa kubana 2005 niho twabanye 2005 turabana ariko tubanye ariko no ibyo wifuzaga mu rugo atari byo ubona iyo ugezemo yego kuko buri muntu wese agira amahama akavuga ngo urugo nzashaka ruzaba rumeze gutya ariko hari igihe ugeramo ugasanga waribeshye nange rero narahageze nsanga bimwe nasabye birimo ariko nkabona hari n'ibindi binshaririye noneho nshatse mbona ngiyewe nari naramenyereye guteta ntabwo nzi kubwirwa nabi sinzi ku ntabwo nzi ubuzima busharire bwo kubwirwa nabi urumva wacu ndi mu rugo ndi mutoya ntago barankunda baranetesha noneho nshatse shakana n'umuntu rero utarigeze umubyeyi ufite mama we wapfuye ari mutoya nsanga ni wa muntu navuga ngo ukaze mu mutwe yego ari wa muntu nyine udafite imikino ni nkaho ariko navuga undo ndavuga semana ibi bintu nyine nakora agakosa gato yorumva nari nkiri mutoya bikaba ikibazo akagukarira akankarira umva ndababaye mu mutima wanjye noneho icyo gihe urumva niho mu 2000 gato yasubiye inyuma niho nabaye mu ADPN ndabatizwa mu 2000 urumva icyo gihe cyose nabaye mu katolika ariko mu 2000 nemera ku mu ADPN ariko sa nkaho nyuma yaho mbivuyemo bari bafite kondisiyo z'ibitambaro mbona sinzazishobora ubwo rero nashatse ndi nkaho nabivuyemo yego utakira mu ADPN nakira mu ADPN noneho nshatse mbona ndabaye mana uru rugo ndumva ashaka kongera gukurikira Imana kugira ngo ifashe muri uru rugo numva niko umutima wanjye umbwiye ninasenga muri uru rugo ntabwo nzabishobora ibintu ndi kubona ntangira gusenga gutyo ntangira gushaka Imana shaka Imana koko numva ko nanjye nshatse Imana tubana muri urwo rugo njyewe mvuga ko nsenga cyane njye urumva nari ndi mu barokore wa yisengera mu bukatolike ariko nyuma tukajya dusengera ahantu hamwe noneho rero nyuma yaho
tuza navuga ngo wenda mu mizo ya mbere nyine umva twaraguteshaga nge ndasenga imana ndavuga mana twagurira imbago imana iduha inzu iduhaye inzu yaduhaye inzu ufite umwana w'imyaka nk'itatu imfura yawe niho imana yaduhaye inzu ya mbere numva shimye imana mbona ubuzima burakunze mbona ubuzima rwose nange ibyo nifuzaga biri kugenda bigerwaho ariko nyine nakora nk'agakosa nkabona nyina akaba atari wa muntu wenda umuntu ushobora gukora ikosa akaba yakubwira nabi n'umuturanyi wakamenya ko yakubwiye nabi ntakwicaza ariko n'umuntu bamubwiye ati wakoze ikosa wenda ukamenya n'ukuntu iyo umuntu akubwiye ngo wakoze ikosa neza uryumva kugomba kurikosa ariko arijya kubwira mu mujinya nawe hari sinzi ukuntu bigenda ahubwo nimba ari sitani ahubwo rya kosa rikaguma rigaruka kuko ngiye byari bimeze wowe yakubwiraga ikintu wakoze akakikubwira nabi hanyuma wowe bigatora bituma noneho rero ubwo haje kuvuga wenda urumva uko twagendaga tuzamuka niko abantu b'iwabo wenda ntabwo bajyaga badusura mbere ariko babonye ko tumaze gutera imbere bakajya baza ngewe nkunda abantu n'Imana irabizi n'abantu twabanye nabaye igikondo cyane nk'imyaka icumi abantu b'igikondo baranzi nkunda abantu ndi umuntu w'abantu ariko ugasanga we ntabwo nakundana n'umuntu w'umudamu ngo uriya ngo agapana ngo ukundana n'uriya ugasanga ngewe nkumva nda ahantu hameze nko mu kazitiro nkavuga si umuntu mbuza abantu kandi ngewe iwacu ni iwabo w'abantu bimeze gute ariko nkagenda ngerageza ariko byarananiye kuko si ibintu byanjye noneho rero ubwo bene wabo batangira kujya baza kubasura bakadusura noneho bakaza none ari ba bantu nabo bari hejuru ntibashanga kumva icyo mvuze urumva nyine abakobwa bamushikiwe mbega bakansuzugura bimwe bibi ntibashaka kugendera kuri gahunda mbabwiye noneho ugasanga bazanye n'utugambo kubwira umugabo ibi n'ibi umugore wawe yavuze ibi kandi yewe mu by'ukuri ntabyo navuze nkabona aho kugira ngo umugabo wenda avuga ati umugore wanjye ashyigikire nkabona ahubwo ashyigikiye babandi bene wabo nkumva njye birambabaje nkavuga se umuntu w'umugabo wanjye kuki atari njyewe basa ashyigikira cyangwa nyubahisha imbere y'abana ariko ugasanga wenda ari kwerekana imbere y'abana ko nyine ndaho ngaho ibyo bikambabaza nyuma rero bigakurura induru noneho rero nyuma yaje kujya arwaragurika turwara navuga ngo nanjye ntabwo namenye utwari two umugabo noneho utwo turwara rero akajya ajya kwivuza noneho abanyamasengesho bakamubwira ati umuntu uteze ibi bintu ni umuntu mwegeranye ni umuntu ukuri hafi ngira ngo mbwire abahanuzi muri iyi minsi abantu bahanura ibintu bitari byo imana izabahana noneho ubwo ngubwo umusi umwe mbona ajyanye agiye i Bukavu agarukana n'abagore n'abadamu batatu ngo b'abanyamasengesho abo badamu baje ibintu bakoze muri iyo nzu biragatsindwa baraje bamaze kuza bakigera iwacu mu nzu bahita barambura bibiranga imana niko ibabwiye bahita basoma icyanditswe cyerekeranye n'ubusambanyi ndavuga se genda nubwo nanabyitayeho cyane kuko ikintu umutima wawe utagushinje cyangwa ikintu utakoze ntacyo kiba kikubwiye ubwo ngubwo tubaye aho ngaho abo bagore ngo ni abahanuzi ati tuzanira ikanzu isaguru cyabaye ikurogeyemo ibiki n'ibiki bavuga wowe se bavuga ngewe ubwo mbahereza imyenda ngo bagiye kuyisengera ku misozi urumva nyine nanjye nari ntaraba umuhanuzi ahari navuga ngo nari nkiri umwana mu by'agakiza nuko noneho rero abo badamu umunsi wa nyuma nyine bamara iminsi aho ngaho noneho umunsi wa nyuma umwe muri bo aravuga ati genda ashaka gusengera icyumba cyanyu twebwe twumvaga ari abanyamasengesho kandi ari abantu b'imana reka dusenge umugore umwe araza asengera icyumba cyacu inshuti yanjye ibintu byatubaye amaze kugenda byabaye agahomamunwa ubwo twararyamaga nijoro nijoro twasinzira tukumva umuntu aratigishije urugi gutya nk'umuntu ufunguye kuko umwana wacu yari mukuru yari afite nk'imyaka ine gutya kuko yararanaga n'abandi tukavuga se ni umwana tugahamagara wapi
undi munsi mwaryama mukumva ikintu kiraje gitigishije umuryango kiranafunguye poanye y'umuryango ibintu biraducanga ibintu biba birebire biba ngombwa kutwimuka aho hantu ko twaravuga si ibintu nibiki ariko ngewe imana yari tangiye kugenda inyereka inyereka uwo mama ntago navuga ko yari umukozi w'imana hari izindi mbaraga zari zihisha inyuma yo gusenga nuko twimukira ahantu hitwa CGM tugeze CGM ariko nyuma yaho gato umugabo yaravugaga ati nago nshaka abakozi b'abanyarwanda urumva nyine yaramaze navuga ngo yaramaze ngo guhinduka akavuga ati nshaka abakozi b'abanyarwanda ndashaka abakozi baba bene wacu bazajya bavugisha abana mayigiswahili kuko nyine no kuvuga ikinyarwanda mu nzu wacu byari ibibazo iyo yasanga tuvuga ikinyarwanda yararakaraga yabaga ashaka kumuvuga iki tuvuga igiswahili kugira ngo abana bakurire mu rurimi umva nacyo bimbwiye kandi nange nari maze kukimenya nuko ubwo navuga ngo yanjyanye iwabo ngewe ntwitinda umwana wanjye wa gatatu niho yanjyanye iwabo mwabanye utaragera mu rugo ntaragera iwabo nkawuramubwiye se wanjyanye iwanyu ariko ntanjyane iwabo nkibaza ubungubu niho navuga ngo bishoboka ko iwabo batankunze wenda ko yashatse umunyarwanda kazi ngiye kubwanye nibyo mvuga ariko nyuma aza kunjyana nabonye banyereka urukundo ariko siko byaje no kugenda banyeretse urukundo ariko navuga ko rwari urukundo rw'uburyarya twimukira aho CGM navuga rero ngo aho CGM niho ngewe navuga ngo niho urugamba rw'akazi niho navuga ngo Imana niho yatangiye kumpamagara bigaragara ko ndi mu muhamagaro w'ubupasiteri wenda nahamagawe kera ariko sinabimenye icyo gihe niho nahuye n'ishuri rinkomereye mu buzima ubwo rero byatangiye ducuruza aho ngaho twacuruzaga inkweto ari no mu nzu yacu noneho nyuma nta mukozi nari mfite noneho tujya iwabo muri Congo muri vacances tugiyeho ndavuga ati reka dushaka umukozi kuko n'ubundi wavuze ko udashaka umukozi w'umunyarwanda dushaka umukozi ndumara kumushaka azabariwe uza kudukorera ati nta kibazo ubwo tugiye iwabo ngiye ndashaka umukozi ntabwo ari wamushakiye ni wowe wamwishakiye kuko twebwe twagiye mbere urumva nari narahamenyereye nijyana muri Congo nkongera nkanigarura nari maze kuhamenyera ubwo njya muri Congo ndavuga kuko naracuruzaga abana baza ntibabone uko basanga ibiryo byahiye kubera gucuruza kubivanga na mbona rero tugiye muri Congo ndavuga reka tusane umukozi noneho kubera ko umukozi ari washaka w'iwabo nibyo byiza kugira ngo adufashe akazi ka hano mu rugo yego ubwo twaragiye mbere we aza nyuma y'icyumweru aje ndamubwira ati rero hari umwana banyeretse none twazamujyana i Kigali kugira ngo adufashe akazi ko mu rugo yego aravuga ati nta kibazo ubwo ngo twamaze nk'ibyumweru bibiri aho ngaho iwabo noneho tuza kugaruka tuje ndavuga ngo reka ngende kuzana wa mwana urumva ntabwo yari atuye hafi iwabo neza ndagenda njya kuvugana na wa mwana kugira ngo tumuzane noneho tugeze dusanga nyine mama yari yanabyaye umwana ntari aho hafi ariko tuba ngombwa ko tumurindira ndeho igitangaje ndi gukata munsi ngiwabo uwo mwana imana ni nziza numva ijwi rimbwiye ngari kuziko ujye uzana umuntu akagutwara umugabo ijwi rivugana nanjye ndatokesha ngo kwa jina la Yesu umugabo se nzaba naragiye gupfa kose nzapfa kuko nta sezerano ryo gukenyuka mfite njye niko navuze mu mutima wanjye nzaba nagiye kugira ngo umuntu anwara umugabo numva ijwi rindiriye yambwiye ngo amafilime y'amanigeria ujya ureba biriya biba ari iby'ukuri ni ibintu bijya biba iryo jwi nanone ringarukaho ariko sinumva ngira ngo mbwire abakristo imana nivugana nawe ikintu ujye ugiha agaciro ngewe iryo jwi iyo nza kuryumvira ntabwo ibi byabaye biba byarabaye ariko ntabwo ngewe naryumviye narahatirije ndagenda uwo mwana mu kanya gato yaraje turamurindire wabo n'abakene pe uwo mwana iwabo n'abakene hamwe baba mu kazu kangana gutya k'ibyondo umwana w'umukene nyine wakubiswe pe noneho nyine papa we nyine araza
navuga ati umwana wangira nubwo mumujyanye mu mamadorari 10 kugira ngo mubone uko mumujyana yego turavuga ati nta kibazo umugabo aramubarira amafaranga ariko wana kandi ukabaye niko na n'uyu musingi tekereza umugabo yafashe amafaranga arayafata gutya bara akayaciraho akavuga ngo mwana wangira abivuga mu giswahili uhabwe umugisha munsi y'inzira uhabwe umugisha imbere y'inzira uhabwe umugisha winjira uhabwe umugisha usohoka mbega ayo magambo ayakiraho gutya arinde ubikora papa w'umuhungu papa w'umukobwa amafaranga amwe arayatwara andi arayamuhereza yavugiye amagambo yarayamuhereje turagenda ikigali tugeze ikigali nta kibazo nyine ndamwere kuko akazi gakorwa nta kibazo ntago navuga ngo yari umwana mubi oya ntabwo yari umwana mubi pe ndamwigisha akazi nyine nkuko umukozi yaje umwigisha akazi kandi ngewe ikintu ntandukaho n'abandi bantu wenda sinzi ngewe umukozi wanjye navuga ngo muha freedom ntabwo nshaka kumugerera ibiryo sishaka kujya gute mbega mufata nkaho mbega sinavuga ngo ngewe wenda nakijijwe nakijijwe kera kuko ntago ngira umutima mubi wo kuvuga ngo ingeso ngira ngiye ni urukundo ntago rero ngewe mvangura mu rukundo namufataga neza nkuko nafata umwana wanjye nuko nondeho rero icyumweru kimwe mvuye muri Congo uwo mwana tuvuge ku rugero nimba twaravuye muri Congo kwa gatatu kuwundi wa gatatu nafashwe n'indwara shuti yanjye indwara yatangiye ari umutwe umutwe nkwi imiti biranga ngira gute biranga nkumva mu mutwe nabaye nk'igicucu utarusanzwe ubigira ntabwo narisanzwe mbigira nkumva mu mutwe yanjye harimo igihu nkumva nabaye nk'igicucu mu mutwe nkumva nyine na ningakumva umva wataye wenda nko guta nk'ubwenge gucyo kumva ibintu bijwarira mu mutwe ndavuga si ibi ni ibiki nkwi imiti ngo ni sport ngo nari mfite ibiro mwakora sport ngo numve ko ngo nkwa amazi litiro abantu nyine bambwiraga bitandukanye ndayanywa na kintu byatanze noneho nyuma yaho ibintu byambaye mbona ko atari ibintu normal nicaye muri salo twari dufite umushyitsi umugabo yari ahari n'undi mugabo w'umupasiteri turi batatu wowe n'umugabo wawe n'umupasiteri waje kudusura twicaye nari nicaye nicanye n'umugabo gutya numva ibintu ibyo bintu byaje bimeze nk'umuyaga biranyinjira byahereye mu birenge biranyinjira ndaceceka biranyinjira birazamuka mu bibero birazamuka mu nda nkumva ni ibintu bigenda bitigisa nk'inda birazamuka mu mutima numva umutima bishatse kuwukuramo birazamuka mu ijosi bizamuka mu mutwe bigeze mu mutwe bisa nk'aho bibyina nakuri intore zibyina zikabyina zikabyina ntabwo navuze ahubwo birangije navuze ngumana we ngo ndapfuye niko nababwiye ngubaye iki ndavuga ibintu bimbaye wagiye simbizi bo ntabwo babyitayeho bagize ngo ni ibintu kawayida ariko ntabwo byari bisanzwe ubwo rero noneho indwara niho yatangiye gusara ro nahuye n'urugamba rw'iyo ndwara ndivuza biranga ndivuza biranga mu imiti y'amaparasitamoli imiti yose ikaze y'imutwe iranga bigezaho nangira kumva utuntu tuntembera nko mu maso gutya byahereye mu maso wumva nk'akantu kandiye mu maso nkikoraho gutya wumva nk'akantu mu mugongo kantembereyemo nkishima gutya bitangira gutya birakara birakara bigezaho umunsi umwe ntazibagirwa rero ishuri riba ari ishuri koko umunsi umwe nazibagirwa sinasinziriye kuko hari ibihe byagezeho no gusinzira biranga nkajya ndaranganuye abandi bagasinzira ariko ngiye bikanga sinsinzire pe noneho umunsi umwe rero ari nijoro biranana gusinzira mu gitondo mbyuka ari kwa kundi numva nyine ngiye nko gusara genda mugani ngewe nduva ibintu ndi kumva ntago bisanzwe mama franga nge kwivuze ngewe ndavuga ndi ndagenda indera bandebere mu mutwe ibibazo ngewe mfite mu mutwe niko ngewe nigiriye inama uwo munsi nari nataye umurongo ntago navuga ngo nari mu buzima ntago nari mfite ubuzima nda ama amafaranga umugabo yo kabyara nigeza nyima amafaranga oya ama amafaranga ndagenda nega moto ngindera ayiwe ro icyo ngira ngo na mituwere yanjye ari yarangiye ro ngindera ngiye nahageze numva
meze nk'umusaza suzanye nande nawe tuzanye bame gitanda kuko icyo gihe nari nabaye umupfu ne nabaye umupfu babona umuntu warembye nta n'umuntu muherekeje umugabo namusize aryamye noneho bantera ishinge zikaruma nabo kuko nageze ari ku cyumweru babuze icyo bankorera bantera ishinge zikaruma wapi umutwe wanga neza uranga barambwa ati nimba barabonyikije barambwa ati wowe bamana utunini iyi minsi itatu nishira uzagaruke ariko nari ninjiye mu ikosi nta muntu konsobanurira umuntu noneho ndagaruka ngarutse asanga bagiye gusenga n'abana ndaryama ro kuryama biranga wenda abantu babyaye bazi bise ibintu byandyaga birenze ibise kuryama biranga mbwira wunanirwa kuryama base ngubukano yari ko kuryama biranga nigira inama ndavuga tubwo byanze reka ngigira ubuzima sejemu ngira ubuzima mageze babona narembye bahamagara umugabo ndamuhamagara nti ngira gira ubuzima noneho ngiye gupfa ngwino ndebe ngiye gupfa aba arahansanze ntongeze gira ubuzima banera urushinge noneho ndasara noneho ibisazi sasa navuga ngo niho byigaragaje ibintu ndwaye ibyo ari byo byari byarihije ndyama hasi ndigaragura abaganga barahurura ndataka cyane ndasakuza ndibwa mu buryo burenze ubwo umuntu yakwiyumvisha ibintu birandya noneho birandya numva ni nk'ishinge bari kugenda bantera gutya bantera umubiri wose ndangize umugabo aravuga ati ibi ntabyo ndabwira ati mumpamagare pasta ndi gusakuza pasiteri wanjye mumpamagare ro ndatura kuko numvaga nashyikiriye ku rupfu ndatura numva ko ndavuga ngo mana kuko ndi umukristo niyo napfa ubu ngubu napfa nta kibazo numvaga urupfu narugezemo ubwo rero baravuga ati umugabo rero nyine agana n'abandi baravuga ati ibi bintu ntabwo ari indwara yo kwa muganga ibi bintu oya biyeshe ibindi bintu ati rero reka mujyane igoma kuko igoma baravura igoma bacuruza imiti ku muhanda nibo bantu bavura indwara za kinyarwanda cyane aravuga ati twimuke ndavuga ati nta kibazo arimura ibintu byose arabizana igoma wowe wari wasigaye igoma nari nasigaye igoma n'ibintu byose ubundi niwe wagiye kwimura abana n'ibintu byo mu nzu bimwe by'umumaro araza noneho rero aje dushaka inzu yo kubamo tubamo mu nzu tubamo n'abana banjye n'umukozi ako navuga ngo igoma nabonye ko nyine hatangiye kuzamo akantu k'agaka challenge gato mbona ko nyine hari akantu kadasanzwe mbona ko njye nuko nabibonye yego hari wabonye hari hatangiye guhinduka akantu imico itangira guhinduka y'umugabo noneho nyuma ndasenga ndavuga ngo mana ese ibi bintu biri kumbaho ni ibiki nicaye imbere y'umuryango numva ijwi rirambwiye ngo iyi ndwara ntabwo ari iyo kukwica ahubwo niyo kugira ngo izina ryanjye rizahabwe icyubahiro niryo jwi numvise irambwiye ngo nk'uko razaro ibyo nabiretse bikanuka bakarinda iyo bamuhamba ngo niko nawe ngiye kuba nk'uretse ariko ntabwo bizarangira gutyo numva afite ubwoba ndavuga mana ibi ni ibiki dukomeje aho ngaho noneho nyuma gato utarahagera mbabarira gucamo ni ukugira ngo nyine abantu badukurikiye tubashe kugendana neza nabo ubwo mugeze ingoma mbere y'uko wenda hazamo no kuguhinduka cyangwa se watangiye kubona hari utuntu twatangiye guhindukamo bwa burwayi bwawe bwari bwashize cyangwa n'ubundi bwari bukiriho ntabwo nigeze nkira noneho ubwo umunsi umwe navuga ngo ngewe nigendaga gusenga ngewe ubundi ndi umuntu naho wampima amaraso yanjye wasanga ndi umunyamasengesho kuko naho ndi no mu muhanda mbasenga ikintu cyose mbasenga ubwo njya ahantu gusenga ngiye gusenga ahantu ntibanzi ni mu bakongomani umuhanuzi abahanuzi imana ijya ibaha umugisha abahanura mu kuri no mu mwuka umuhanuzi aturuka nk'ahari aravuga ati imana yagukuyeho ibisazi wowe wari ugiye gupfa ati kandi umurozi muregeranye nuko yambwiye n'umukongomani ntabwo anzi turegeranye noneho ambwira irindi jambo rikomeye arambwira ngo iki cyumba utajya ufunga ndabona icyumba utajya ufunga wajya ufunga icyumba ntabwo namenye ibyo ari byo bikomeza gutyo
noneho ndavuga siki cyumba kirimo ibiki ni kiye se utafungaga na umenye hari icyumba cyanjye eh wagisigagaho ngo kidafunga kubera uwo mukobwa ngewe numuntu navuga ngo naye nize ngo ntiyanyiba hari ukuntu ubana n'umuntu ukabona ntiyakwiba nta n'ikibazo ibyo kwiri kugenda ni funguzo zashambreya eh wenda ni yerere nakoze nta wamenye noneho rero nge sinamenye ikimana ivuganye nange ariko imana ivugana natwe ariko nitubiha agaciro ubwo rero mbaye aho ngaho habayeho igihe gitoya kuko nge namaze igoma amezi atatu umunsi umwe nangira narivuje nyine birananirana umugabo rwose ntacyo atakoze yamaga amafaranga uwo mwe ngo ngiye kwivuza urumva yamashaka no kongera kwiyastara kugira ngo akazi kagende akama amafaranga amadolari akamereza genda wivuze nako atagize yego eh nako atagize wivuze ariko biranga noneho rero nyuma hashize nk'amezi atatu ikintu cyaje kuba gikomeye cyarenze ubwenge bwanjye ubwo umunsi umwe yasize telefone umwana wanjye mukuru rero yarazi password arimo mama uzi ko papa yasize telefone arayizana iyo telefone nsangamo message iteye ubwoba navuga ngo iteye ubwoba yaneye ubwoba numva ndavuga numva ndatitiye muri njyewe ariko ndavuga ngo mana urakoze ko unyeretse umuntu turi kumwe ntabwo nayivuga ko hari ibintu bitaba ari byo kuvuga noneho buracya nake ndamubwiye ndavuga se ibi n'ibi n'ibi ko mbona nabonye gutya wibuka ibintu twabwiye imana kuko twenda kubona hari ibintu twabwiye imana umuntu uzajya mu bintu bitameze neza imana izamushyire hanze yego kandi iryo jambo rye narigenderagaho nuko noneho uwo munsi rero mbona atumiye abantu atumira abantu eh mbona abantu baraje umupasteur twa duturanye nawe yari amanura ibintu byinshi arambwiye ati mbonye umugabo wawe ntabwo yaranze nari umushyitsi mu rusengero tagiye mu bintu by'abagore tariko usenga imana kuko icyo kintu ndakibonye uwo mupasteur arabimbwira ibyo nkavuga ati ni ukubisengera umugabo azagira afite amafaranga ariko ntiyaramuzi ariko ibintu by'abagore mbonye bizanyemo ibintu by bitari byiza mu rugo rwanyu ndasenga maze gusenga ubwo narose inzozi mbona inzozi mbona umukozi nahoranye mbere niwe waje mu isura araza ngo noneho ngo umugabo wanjye amubonye ngo aramuhobera cyane ngo ndavuga ngo mana we ngo kubera iki ngo akunze umukozi kundusha mu nzozi ngo mpita mbona ngo umugabo aravuga ngo nyine ngo ambwiye ngo nyine mpita nsinga imyenda yanjye ndamuga ngo njyewe ntabwo wakunda umukozi kundusha noneho ushaka uwo mukozi uko narose izo nzozi niko byagenze ngira umudamu witwa rashere aba igoma ndamubwira rashe narose inzozi mbi ngo hoya ngo ni bimwe byawe ngo ni bimwe bya ndamubwira ni hoya narose inzozi ariko si nziza arangije birakomeza gutyo ubwo nibwo yatoraga abantu n'uwo mupasiteri avuga ati bamuhamagare baramuhamagara araza n'undi mugabo w'igisenyi aho twaraye bwa mbere n'umugore we baraza bose ni kapo umugore n'umugabo baraza baje rero aravuga ati ngewe icyo nabahamagariye ndabona umugore wanjye yananiye se yakunanije iki tijya umugore wanjye ndabona ajya mu bagabo wanci inyuma ndabona umugore wanjye ndabona ngewe tutagishobokanye navuga ati se byagenze gute aba yikojeje mu cyumba azanye agapapiye mushwari ngewe sinarebye ibirimo aravuga ati do singiye abereka gutyo utusudu uti nkuye munsi y'igitanda ibintu ngo by'ibyatsi utusudu uti akuye munsi y'igitanda baravuga ati uwo mukongomani we yavuze amagambo atangaje aravuga ati umugore nk'uyu ntago yari umugore niryo jambo yavuze tubundi uyu nta nubwo ari umugore wari ufite umupasiteri arambwira ati baranshinja urumva bari abakongomani bonyine ninjye munyarwanda wari urimo baranshinja ati mva byemere kuko ibi bintu ni wowe wabikoze ubuse uri umugore wo mu rugo ninde wagiye gukora ibi bintu kandi icyumba cyawe ugifunga buri muntu wese afitemo umupasiteri wese yinjiramo uko bi umupasiteri arasohora hanze yambwiye ijambo rikomeye rikomeye ririmo nk'ubuhanuzi arambwira ati
ma gift uzi wageze mu kigeragezo ati mwana wanjye yari umugabo w'Imana ati wageze mu kigeragezo ati kuko ibi bintu bibaye ndabona ari ibintu bigiye kugusenyera ariko Imana iri kumwe nawe nubwo ubona bimeze gutya hari giye abantu badushinje ibintu bitari byo ariko Imana iri kumwe nawe ndamugese ndiyemera ibintu nakoze arambwa ati byemere tubuse Yesu yarakubizwe azira ibyaha byacu se Yesu yari yakoze ibyaha byacu ndinjira baravuga ati nibihe mugezeho baravuga ati ibigaragara nuko ibi bintu ari wowe wabizanye ibigaragara usiga ujya mu bapfumu ibigaragara uri indaya ibigaragara wowe ntago ukiri umugore wo ntago ukiri umugore bavuga amagambo meshi muri iyo nzu genda bwi Imana mu mutima ndavuga ngo ariko Imana nasenze isengesho ndavuga ngo ni ry'ubucucu ni hamwe Yesu yavuze ngo iki gikombe kindenge nange navuze ngo ariko Imana ni watobora ya mabati basukaza ukagwahanukerekana ugure genda ngo nabwi Imana ariko Imana irancecekana ro Imana igiducecekana igafunga ugakandagira mu kintu cy'igikombe kugira yabwira abantu Sadura kameshake na Bedenego bajya mu itanura ry'umuriro ariko ni Imana igitubwira ngo nujya mu mazi ntazagutembana nunyura mu muriro ntuzashye ariko sheri umuriro uzaba ukandagiyemo yego izawukurindiramo ariko ibirenge bya bizaba byakandagiye mu muriro noneho tinjira ati se nibihe mugezeho baravuga ati rega byemere urumva nyine baramata igitutu ndavuga nti nta kibazo ndabyemeye ariko narengeje ijambo rikomeye ndavuga nti ndabyemeye ariko Imana itagica urubanza rutabera izagaragaza ukuri Imana senga izagaragaza ukuri birarangira uwo mukongomani we yavuze ijambo bibi aravuga ati wowe ntabwo uri umugore avuga pasteur aricecekera aravuga ati mwimuciraho iteka Imana y'uyu mugore irahari kandi Imana izagaragaza ukuri ubwo ngubwo turabaherekeza uwo mudamu uwo mugabo w'igisenyi niwe nari menyereye tugenda tuganira ndavuga ni mama exauce mama exauce ibi bintu bimbayeho narasenze ibi bintu bimbayeho naririnze ibi bintu bimbayeho ntazi ukuntu umupfumasa niko namubwiye ibi bintu Imana ifite impamvu bibaye kandi ndabona hari ikintu Imana igiye gukora niko namubwiye ntabwo nari nzi icyo mvuze nta nubwo nari nzi gusa numvise ndi muri iryo jambo ryo guhanura yego ndaryama ubwo nyine ahereza amafaranga umukozi arahaha arateka umugabo ntiyaraye mu rugo mbega ari ninye yabaye nk'igisimba yabaye nk'iki aho ngaho impori aho ngaho mbere yuko tuhagera uwo nyine yatumije abo bantu ariko wamaze kubona message yari muri telefone ye ariko watangiye kumubwira yuko ibintu ibyo mwemeranijwe mbere yuko mubana yuko ntihagira utangira kujya mu bagore cyangwa kujya mu bagabo Imana izamugaragaze ni ukuvuga yahise yatumiye abantu yahimbye n'ibyo niba ari ukubihimba niba ari ukugisimbiza uko byagenze ariko wamaze kumenya yego nanabimubwiye wabimubwiye kuko narabimubwiye ahita akonja yego amera nk'umuntu bamenyeho amazi kuko wari umaze kumenya kuko ntiyari azi ko icyo kintu iyo message nayibona noneho ubwo ntiyaraye mu rugo iryo joro sinzi aho yaraye aza mu gitondo cya kare aje aricara nanjye ndyamye ariko jyewe iryo joro naraye ndira guhera icyo gihe bakinshinje ibyo bintu naraye nararize kugeza sinaryamye n'ubundi sinaryamaga ariko n'ubundi nararaga nkanuye indwara naraye nibaza semana iki gihugu najemo n'ibi bimbaye mu mezi atatu ese iki gihugu najemo noneho ntangiye kwitwa umuntu ujya mu bintu bidafututse ese Kigali ko ntigeze mbona umuntu ushinja ibi ngibi ari hiwacu ari hi imyaka nabaye myinshi ariho nshobora no gukora ikintu bakavuga ati aha ni iwabo ntangiye gukora ibintu bidasobanutse ngeze ahantu hatari iwacu nuko noneho mu gitondo ndabyuka ndamubwiye ati rero mugabo wanjye twabanye neza waramahiye waranyambitse wankureye byose nacyo nagushinja none aho bigeze ibi bintu bibaye
ngewe ngiye iwacu nge niko namubwiye kuko nabonye shobora none se nta rugo rwari rukira aho ngaho nabonaga no gupfa gyewe shobora gupfa kuko nda hantu hatari iwacu nambu n'iwacu zibya ari byo ntake ndo ndamubwira nuko namubwiye ro nabaye nk'umuntu woroseye umuntu wabyukaga ndamwana imiti kigewe nahe ubuzima ni imana ubugena nimba ari imana yari yarakumpaye izongere ngarure nimba atari n'imana nabyo nta kibazo uzashaka nanjye nzabaho mu bundi buzima ariko iki kintu cyabaye ntabwo nzakihanganira kandi ukuri imana izakugaragaza niko namubwiye kandi ngewe ndasenga imana senga izagaragaza ukuri nibyo bintu namubwiye atemwe ngo nta kibazo niyanavuze ati urabona arambwiye ati wowe genda iwanyu ngewe nzaza kuvuga amakosa yawe iwanyu noneho tubicogoge niyigeze aza ndagenda iwacu aramerekeza ro aramerekeza n'amavarisi n'umukozi baramerekeza ndatega baranyambutsa umupaka babona ko nagiye mu modoka baragaruka ahubwo nyimubwira iryo jambo yese aha ahinduka atangira kuvuga neza abona mood ziragarutse ubona atangiye kumva kubona ko bya bintu byari bihari birasibanganye ndibaza se ko nari umunyabyaha kuba mvuze ko ngiye iwacu noneho ibintu bibaye fine niko biranyobera noneho mbona umugabo abaye agarutse mu buzima busanzwe normal kumvugisha neza nkaho nta kibazo dufitanye ndavuga numva ntaho badahamba urumva ntabwo nari ngiye mu buryo bwo gusenya hari ibihu ubona byakurenze urarwaye wararembye bakugeretseho nibyo utakoze ndavuga ni reka ngende nge kuruhuka iwacu umugabo azaze twicare kuko ntabwo yanyuye hanze ntiyanyuye muri ruhurura afite aho yanyuye ndagenda nunguka iwacu ro ibi bintu byibutse ngewe nahoraga nitwara reka mvuga ngo mana uzandinde gusubira iwacu ariko burya hari ibintu twanga ni hahandi bizatubaho ndagenda iwacu n'ivarisi y'imyenda uko nagahambire nahambire mambiriye mama wanjye abonye akubitwa n'inkuba n'ibiki mwana wanjye ndabatekerereza baravuga ati umugabo wawe ntabwo tubona ko umugabo akiri muzima umugabo wawe agiraga urukundo ngira ababyeyi na n'isaha ntibiyumvisha iby'uwo mugabo baramukunda sinabona ukuntu mbivuga n'iyi saha ni abantu bamubona nk'umwana wabo ro biba birebire ndagenda ticara iwacu umugabo wanjye ari amafaranga yorozaga mama wanjye y'amata ro agomeza kuyohereza ndi iwacu tugakomeza tuvugana ndi iwacu nzaza ese uzaza ryari umunsi umwe ndatega ngenda i Kigali Nyabugogo ngeze Nyabugogo atumva nuhinguke hano ngewe nkubwe ko nzaza nunaza urasanga nimutse nsubira inyuma undi munsi ndatimbya hashize igihe mbega nari meze nk'akabwa kabonye inyama gahora gasura abana banjye nari narabasize kuko barigaga ntanaho nari mfite nko kubajyana kuko naravugaga ati reka ngende azaza ibyo bintu tubirangize nk'imiryango nta n'ubwo njye nabonaga ko ari ibintu bifite ingufu kuko njye ntacyo umutima wanjye washinjaga noneho ndongera ndatega undi munsi nyuma y'amezi angahe nk'atatu ndatega ngera igisenyi ndamuhamagara ngeze igisenyi namwereka nje kureba abana aravuga ati mva ndavuze ngo yarabaye ngo ndavuze ngo nkatitira nuza hano urasanga nta nimutse nta n'ubwo n'abana uzababona ubwo nyine bavugaga gutyo nahitaga nsubira inyuma icyo gihe yabwiye iryo jambo nk'iki gihe sinzi umuntu twe twazanye mu modoka abona ndarize niwe wancumbikiye n'ubu ufite nimero ye w'igisenyi arancumbikira buracya mu gitondo asubira i Butare mbega nahoraga muri gutya urugendo Kigali Butare Gisenyi naruzungurutsemo mbega amatagisi amamodoka amakwasiteri yaraza amarira yanjye undi munsi rero noneho hantu byabereye finali umuntu arambwira ati umugabo wawe yagurishije ya nzu i Kigali ndavuga ati yayigurishije ndavuga ni ibintu birarangiye umugabo arambwira ati se ufite konti nkoherezaho udufaranga two kuburya ndavuga se uranyoherezaho amafaranga waje tugakemura ibibazo ati yewe nzaza ariko abagabo noneho noneho ndamubwira ati we nta konti ngira nyohereza muri mobayiro mani aranyohereza amafaranga nari buvugire hano ntabwo ari makeya ntabwo ari menshi
ariko ubwo nyine niko yaravuze ko arayo kurya ariko ndavuga ni bibintu ntibisanzwe noneho ndatega sasa nagiye nabaye nk'umusazi yego ndagenda maze gutega ndagenda igisenyi ndambuka utirumva narabaye nk'umukongomani ngiye nari naramenyereye hariya ndagenda ngera muri quartier ngeze muri quartier rero kwa bene wabo bamisha ko yashatse ariko ndi mudamu bari baturanye arambwiye ati wagicucuwe umugabo wawe yarashatse umugore aratwite afite nk'inda y'amezi nk'atandatu ubwo arumaze angahugiye genda ribaze umwaka iwacu muri uwo mwaka nahoraga nagiyemo gatatu ambuza ariko icyo gihe kindi ndatimbya noneho ndavuga ati nimba ari ukunyica nyice ngewe ndagiye rero nyine ubwo rero bambwiye ko nyine yashatse uwo mukozi sasa ati no kuri nohera ubungubu twari turiyo twagiye kurya no kunywa ndetse numva noneho hari nk'umuntu uneye nk'icyuma ndavuga ati se umukozi yagiye kunderera ntibikunda nge nuko navuga ngo ntibikunda ari ibintu tuvuga ngo ntibikunda birakunda ibintu byose ngira ngo abwira abamama birashoboka muri uru rugendo nta muntu wakwikoma ku gahanga ngo nagezeyo oya ubwo ngubwo ndavuga ni Imana yanjye ndabigenze gute ndamuhamagara ngo no duhure tuvugane ariko se uraza gute ko nakubwiye ko nzaza ubwo muri icyo cyiciro cyose aho hagati yahise agenda I Bukavu wabo w'umukobwa arasaba aramukwa baragaruka mbega bakoze ibintu bimeze nk'ibyo kunyuhura vuba vuba kugira ngo mvemo nyine baranyuhura yo nibaza ukuntu ngiye twabanye imyaka ingahe ntazi iyo nkwano ndavuga ariko iturufu ko kikuramo indi koko umuntu ajya yizanira umusimbura nanjye nizaniye umusimbura ubwo ndavuga ni se biragenda gute turahura nduye ndamuga se abana bimeze gute abana barabona kibazo ariko arabimisha ndamuga ndirega nabe bimenye warashatse agwa mu kantu nyine kuko yari azi ko gihe nabyo nzi adashaka ko nanabimenya agwa mu kantu arambwira ati we genda iwanyu ibyo bintu ni amagambo bakubwira ngewe nzaza dukemura ikibazo ariko ni ibiki wakwitonze noneho ubwo ngubwo rero muri uko kugaruka sinababwiye aho nagarutse ngarutse nibwo naje nicara mu rugo gutya mu rugo rwawe noneho umukozi ahita amuhamagara mageze umukozi ahita abura amahoro mbona neza nk'ibyo biramurenze ako sinanzi ko nari ntaramenya ko atwite cyangwa yamushatse ariko abana baranga ati ma kanaka bamuguriye ibitenge hari abana bakubwira ariko sinamenya ibyo ari byo yego noneho ubwo ngubwo bahise bamuhamagara uwo munsi nabonye shitani gutya n'amahembe yahise aza yambaye ikabutura umugabo yari yagiye ku kazi ahita avuga ati niki kikuzanye andeba niki kikuzanye hano ndavuga ngo nje kureba abana ntabwo wabatewe babona ndavuze ngo rimwe kabiri gatatu usohoke cyangwa uve hano nabi urasohoka ntusohoka nge rero ninyi nkoni mana yanjye ninyi nkoni nese sohoka ro abana bararira ro nimba ari ibintu byambabaje uwo munsi nkavuga ngo mana nicushe icyatumye mbaho n'uwo munsi ndakubwiye ngo narasohotse ubwo urumva hari utwenda nari naragiye nsiga amasutiye udukora twanjye umukozi aratunzanira gutya kuri geti ku muryango ndadufata ndamanuka umuhanda imyaka 12 nubatse uryamana n'umuntu ku gitanda ndamanuka umuhanda wose umugabo ahagaze gutya ndeba meze nka ya filimi tureba y'aba Nigeria uko ufite agakapu gutya karimo utwenda tubiri ndamanuka abana induru zirira nange ntira mvuga ngo mana ibi ni ibiki bimbayeho ndamanuka njya gushaka aho mba muri goma byabaye saa kumi n'ebyiri nine nk'umumotari kubera ko ntazi n'igiswahili neza ashaka no kunyica kuko muri goma haba abamotari b'ibirara uwo munsi nabonye shitani umugabo arampinduka ndavuga ngo uyu ni wa wundi twabyaranye uyu ni wa wundi twaryamanye ku gitanda imyaka 10 ndavuga ngo mana ushimwe wenda wasanga ari yari amazi hari ukuntu yari kuzanera nk'icyuma ndyamye njyewe nibyo natekereje nk'umuntu kandi nawe wabitekereza
ubwo ngubwo ndagiye rashere imana ni guhuza n'umuntu nuzavuge ngo kubera iki muhoye ubwo ndamuhamagara ndavuga turi hehe arambwa ati ndibukavu ndarara hese ku mugabo noneho naje yanyirukanye ati tega umumotari yakugeza hana hanaha noneho ndahamagara mama baze bagutore muri iryo joro none gu mumotari aranyobye ni nawe nk'umusazi nyine yo akanjyana ahantu umumotari ageza hankura haravuga ati hagara hasi nyishyura nigendere ndongera negite ni ndabaye nk'umusazi uwo munsi nabonye ikigeragezo gikomeye ndagenda ndara muri urwo rugo ngo baraye bashaka simbe zige ntabona abonye mu gitondo ndavuga ni rero ngenda njya mu buyobozi nge kubaza impamvu adashaka kunyereka abana banjye gushaka ashobora gushaka nta kibazo umuntu ngewe ntago sha kwibembereza ku muntu nimba atankunze yashaka ariko abana banjye se bizagenda gute njya kumurega mu bayobozi ngiye kumurega baragenda kumufata ngo tuburane tugiye turaburana avuga ati umugore wawe bite ko ari kukurega ko washatse umukozi wamwirukanye n'abana n'ibiki aravuga ati niko byagenze ariko umugore wanjye afite amakosa ya naya naya ayahe ngiye umugore wanjye mukeka w'uburaya waramusanganye n'abagabo hoya n'abantu babimbwiye icyo wakishe ibindi ngewe yansasiraga imiti mu buyobozi nabwo tuyemera none se ubundi twabibwirwa n'iki ko tubona warongoye umukozi wari umukozi wanyu twabibwirwa n'iki ku umukozi atari wowe wazanye utwo tuntu wenda wasanga ari n'utwatsi yasoromye kugira ngo abateranye kugira ngo abe ari urujyamo aravuga ati ntabwo nabimenye ariko ngewe umugore wanjye avugira aho ndacyamukunda nta kibazo murasubirana turasubirana ati nta kibazo ni mutaye mada ati ariko icyo gitanda waryamanyeho n'uwo mukozi ugende ugikureho ubwo ngubwo tuvuyaho ndavuga ati uyu muntu urumva abakongomani babaga baze bashitse ngiye meze nk'ururimi hagati y'amenyo nta munyarwanda nanjye cyakoze uwo mumama aho ngaho nari naraye ni umunyarucuru abanyarucuru bazi akanyarwanda gakeya kubera ko rucuru haba abanyarwanda benshi ubwo niwe wabaga uri inyuma antegera agira gute ntazi iyo ndi niyonjye noneho ubwo bukeye ndamuhamagara ati se gahunda dufitanye ngwino ati warasaze mujyana hehe se wowe tubungu ndi Bukavu ubwo yafashe abana umukozi bagiye Bukavu wowe bagusize igoma urumva byagusubirana biranze bipfuyemo biranze noneho baramubwira noneho arambwira ati wowe tega usanga Bukavu numara kusanga Bukavu uze dukemura ikibazo mu muryango yego niba arahageze bene bakambwira ati wagicucuwe uri mu biki ngeze Bukavu ahita ambwira ati rega ubu ngubu ndi igoma nateze ubwato kuva aho ngaho ngenda aho ngaho ndigoma ngira ugaruka igoma bene wabo baravuga ati umva nugera muri uyu muryango ahubwo ngira ngo abanyarwanda bahite bakwibagirwa ntabwo uri turakwingize subirayo kwa mukuru we mukuru yarapfuye abana burumva bari barabaye iwanjye twarabanye neza niho naraye abo bandi rero barumuna bakuru be bandi baravuga ati umva ntitugushaka ariko bakubwira ariko bambwira kuri telefone nunatinyuke no kugera hano ahubwo bamwe natekero bamwe bazaga nkashyuha ariko isi ndangije ndaba noneho subira igoma ngeze igoma agenda kundeka andeze aravuga ati rega ngwino duhure noneho tuganire nkavuga ati mana yangira koze byahe ntacyo yakoze noneho ndamubwira ati rero ngwino duhure ariko ambwira noneho tuvugane turebe icyo turi bukore uri hehe uhagarara aha n'aha ndaje amagusanga mbona abasirikare kuri moto bahita avuga ati urira vuba umwana wanjye ro nimba ngewe namureze kugira ngo ambwire iby'abana banjye ntabwo namureze kugira ngo wenda afungwe nta nubwo yanafunzwe ariko nawe ageze igoma aravuga ati kujya kundega ngewe aho nareze nta nubwo nari nzi ngo kumbe cyari ikigo cy'abasirikare kujya kundega umva nawe ahita ajya gutanga ikirego ngo twagiye kumurega ngo ni umusirikare ubwo mpita nza baramfata kuri moto
ginyuma nimbunda ndabwo none bagiye kunyica wa mana ari kubwa imana yarimbwiye ati ngukuriye igifungo imana nivugana nawe ujye ubiye agaciro ngukuriye igifungo ubwo ngubwo ndinjira ahantu baburanira ro nahise ninyarira nahise ninyarira ndavuga ndi bagiye kunyica nicyo kintu ngewe natekereje ndavuga turupfu rwange rwabaye ndinyarira neza imbere y'abantu ndinjira ngeze imbere y'uwo muyipe umuntu waburanishaga arambye ati mata uri umunyarwanda yego ufite irangamuntu yo muri Congo ndavuga ndayifite kubera iki ndavuga ngewe ndi umunyarwanda kazi ariko nabanye n'umukongomani imyaka 12 kubera guhora njya muri Congo ngaruka numva ko ngomba gufatiranya umuntu muri Congo kandi numva ko abakera bajyaga batubwira ko nta mugore ugira ubwoko nuko namubwiye nta mugore ugira ubwoko ahubwo ahantu hose washaka kuba wemerewe ubwene gihugu nicyo cyatumye gyewe shaka nza kwishaka ibyangombwa bya hano muri Congo nyivuga gutyo wajyanwe ni Imana yamvugiye maravuga ukuvuze n'ukuri imyaka 12 yes mubana mubyaranye kangaye gatatu ahubwo uri umukongomani kazi ubwo ngubwo baramuzana barambwa ati se wa mugabo we biki ni biki kuko ubwo urumva ngicyo nashinjwaga ngo niranga muntu ebyiri nicyo yari yakureze nicyo yari yandeze noneho ariko icyo ubwo ngubwo nari mfite iyo muri Congo kuko niho narindi noneho ndavuga ni rero ngewe ntabwo na ngewe mumbabare nimba ariko sa ntabyo narinzi umugabo aravuga ati ubu ngubu yaje no gushaka iranga muntu atigeze amenyesha ariko ubu ngubu ngine nuko bimeze aravuga ati oya ibyo byihorere icyo si cyo kintu icyo ndumva atari kibazo imyaka mubanye yemere kuba afite ubwene gihugu nta kibazo icyo ngicyo rwose nta kibazo nuko batubwiye baravuga ati mada nta kibazo waratubyariye kandi iyo myaka mubanye n'uyu mugabo irakwemerera kuba waza no gutura hano muri Congo cyangwa waba ikirego kiba gipfuye gutyo ubwo munsi bari bazanye abana kugira ngo mbarebe umwaka nari ntarabona abana banjye barabazana ngo turarira abayobozi baramubwira ati babaza abana babaza umwana wanjye mukuru bambwira ati se urabona urashaka ko bigenda gute mama we na papa wawe ntabwo bashaka gusubirana wowe umwana urumva byagenda gute umwana wanjye w'umuhungu yaracecetse amara nk'umunota aravuga ati ngewe ikintu mbona ntabwo nshaka ko mamanye na papa wanjye batandukana ndashaka ko baturira tukazakura turi mu biganza by'ababyeyi abana bavuga gutyo ariko abana bakimara kuvuga gutyo abayobozi bakubita ibyangombwa hasi baravuga ati abana nimba bavuze gutya mwebwe mukaba mudashaka kumvikana mubona ibi bintu bizagenda gute muri guteza abana gahinda muri kugira gute ibintu byabaye birebire bavuga ati ntabwo nshobora gusubirana nge namaze gushaka umunsi niwo yavuze ibyeruye namaze gushaka kandi ngewe nagende ashake nta kibazo abana banjye nzagumana n'abana banjye ariko ntabwo ndi bumushake ndamubwira ati se basi waretse ukamfatira inzu basi nkabana n'abana banjye nimba ari uwo mukobwa basi muzirigomereze mu bane ariko ngewe mbane n'abana banjye aravuga ati hoya ntabwo bishoboka ubwo ngubwo urakoze abantu bari aho ngaho baravuga ati rero ibintu byanyu turabona bituyobeye abana barashaka kubahuza ariko mwebwe nimubishaka bigende gute ubwo ngubwo nyuma yaho nibwo yavuze ati ntabwo bikunda ngewe sindi nange ndisaza ndavuga ati ngewe nta kuntu umukozi we yanderera umukozi nigishije kwambara ni gute agiye kunderera ariko byari byo kwikarakasa bitari bufite aho bigarukira arangije aravuga ati nuko bimeze turaburana ibintu biranga baravuga ati rero aho twagiye kuburana bwa nyuma baravuze ati ubundi wowe si uri umunyarwandakazi ndavuga ati yego uyu si umukongomani abana ni abaki si abakongomani baravuga ati none se abana bacu ubundi urabajyanahe ubundi cya mbere we nta kazi ugira uragafite se bansuzuguye cyane njyewe natangaga ibirego hose narumvirwaga ariko kuko nani
burya nyine iyo uri mu gihugu kitari kiwanyu ntabwo uzagira agaciro abana se uzabarihira ishuri sanga nta kintu ufite none se urarwanira abana ubagire gute genda usubira iwanyu mu Rwanda ujye ugaruka gusura abana ubwo nuko byagenze ndangije ndi gusenga njya gusenga ahantu ubona ko ndagusenga kubaza amakuru mana noneho bigenda gute umuhanuzi aramanura arambwira ati hari igihugu ugiye kujyamo hari igihugu mbaye nkujyanyemo ishuri ikigeragezo gihinduye isura kuko njye Imana yarambwiye ngo wize primaire uyigira iwanyu secondaire uyigira mu rugo iwawe mu rushako university tujya kwigira Nairobi Imana yarabimbwiye noneho icyo gihugu ntabwo nacyumvishaga ari umudamu w'inshuti yanjye Imana izamuha umugisha kubana n'abantu neza umuntu nakubuza kubana n'abantu uzabyange kuko njye kubana n'abana abantu twabanye neza cyangwa babaye abaturanyi banjye iyi saha nibo navuga ngo nibo bantu bangiriye bangiriye umumaro ndangije uwo mumama aramamagara nari ndigoma kandi aho hantu nari ndi ntarezo ya MTN yabaga aramwe ati mama gift bite ni byiza uri hehe ndamubwira ati ndigoma ati rero ndi kujya Burundi iwabo baba muri ibi bintu by'impunzi ngiye guherekeza ba mama bagiye muri Amerika noneho tuzabonane tuganire ndabwira nta kibazo tuzahurire tuzahuri wacu butare turahahurira wa mama imana iyo yavuze iba yavuze umumama naramubwiye ati yitwa mama queen ndamushuhuje azabona na kino kiganiro aba Nairobi ndavuga ni mama ko ibintu byambayeho turarira aravuga ati ukuntu wagiraga umugabo wifura mama gifite ibintu byakubayeho ni ibiki turarira twese arambwiye ati ariko ntacyo bitwaye ndabizi uzabaho muri Nairobi uzarya uzambara uzishyura inzu mana yajyaga imbwira ngo uzankorera uzagira gute nkavuga ngo mana ubuse ngiye kuvuga basi mu gihugu kitari iwacu ariko kuva nahura n'iki kigeragezo nize gusenga ro birenze narasenze nasenze ayo mu mazi nasenze ayo mu butayu nasenze ayo mu bihuru naraye hanze ndi gusenga ngo mbone ko nagarurirwa ibyanjye ariko najya gusenga ro Imana ikambwira ngo akiri inkoni y'ubushumba najya ngo mana abana banjye tuzahura gute ngo muzahura ariko banzura agira umukumbi wanjye nago nabyumvaga njya Nairobi uwo mama tubana neza nahabaye nk'ibyumweru bibiri banshangira akazi ko muri salo nkora akazi ko muri salo tangije nago navuga ngo kari akazi gashimishije kuko ubuzima nari mvuyemo nubwo nari ngiyemo urumva nyine n'ikigeragezo cyari gihinduye isura kandi burya iyo ari gihe Imana ihitamo kukwigisha ariko unakora ariko ari nka kwa kundi manu niwe uce n'inzara ubona y'ibirayi urye cyangwa ubona yo kugura umwenda ariko ntabwo kaba ari akazi kavuga ngo ushobora gusavinga mba muri ubwo buzima mba Nairobi nkora akazi rusuzugurwa nta hantu shobora nko gufura nk'amasume ya salo muri Nairobi ni ama etage ukaterera nivo zirindwi n'indobo ebyiri narabaye mu buzima bwiza ariko Imana umunsi umwe ndi guterera esikariye ndi kuvuga ngo mana ibi bintu uzabinkuramo ryari mana ko nta kintu nagucumuye nyunamurira icumu basi woroshye umusonga ndi gusenga Imana numva ijwi ro kumva ijwi ry'Imana ni byiza nta kigeragezo na kimwe cyambayeho muri ibi bintu Imana itagiye incira amarenga umwana wanjye naje kukwigisha ngo amashuri mwigisha ntago yari ngombwa ko nyakwigisha uri kumwe n'umugabo imbwira ikindi kindi gikomere ambwira ngo amashuri ndi kukwigisha nago ari kuyiga uri kumwe n'umwana ngo ariko ndashaka ko abantu bazamenya ko ari ngiye nagutoranyije irambwira ngo nzagukuraho izina abantu bakwise ibwira amagambo akomeye irambwira ngo abantu bazamenya ko nagutoranyije irambwira ngo abantu nago bakubona nk'uko njyewe nkubona irambwira ngo umwana wanjye ndakwishimye
rogewe ibigeragezo nabayemo na muntu igeze ubwango umpore ibigeragezo nabayemo naratereranywe mbega ni imyaka y'uruzerero guhera 2017 kugeza ubu ngubu ni imyaka navuga ngo ni imyaka yambereye mibi ni imyaka nagiye muriramo namakosa atandukanye mbwira imana ngo mana uzandengera ryari uko nabwiye imana wambwiye kuzandengera ariko uzandengera ryari ro hamwe umuntu ahamagara umwana akavuga ngo ma umva ndikanze ibyo bintu ntabwo nzi ko se umuntu umwana ni gute ahamagara mama we ngewe maze imyaka 5 nabana n'abana banjye imyaka 5 nazi ko babayeho imyaka 5 yego baba kwa papa wabo ariko kumva ngo barerwa n'umuntu wari umukozi ntago ari ikintu numva umutima wanjye wakiriye ariko hamwe no gusenga imana yagiye nkomeza umunsi umwe nashatse kwiyahura nashatse kwiyahura ariko numva ijwi rirambwiye ngo nzakurengera abantu bose bagusuzuguye bazamenya ko nagukunze iryo jwi niryo ryatumbye niyabura umunsi umwe nanone njya ku gikuta nganiriza igikuta ndakibwira ngo wagikute wambabare ukamira amagambo yari yabaye menshi navuye ingoma asanga ikigara amagambo yananze y'umugore yemeye cyangwa umugore byagenze gute umugore yemeye cyangwa inkuru nyine urumva bya urumva inkuru zahise zisakara ariko noneho niho imana yampayira izina rya Debora ndyamye nijoro irambwira ngo Debora we ngura umugore w'intwari ntabwo nari naramenye ibintu birenze by'imana ariko mbwira imana ngo mana mbaza umuntu wari umuhanuzi ndambwira ngo Debora bisobanura iki arambwira ngo Debora ngo ni izina ambwira murongo byanditsemo arambwira ngo Debora ngo ni izina ry'umuntu w'intwari ngo wumvise ijwi ndamwana wumvise ijwi arambwira ngo Debora we ngura umugore w'intwari irambwira ngo uzakora iby'abandi bana ndiwe arambwira ngo Debora we ngo wowe ngo noneho ngo utangira uririmbe ngo noneho umubabaro ntacyo ntwaye ngo kuko wowe ngo uri umukozi w'imana ngo wowe ngo uzakorera imana ngo isi bimenye nuko bimeze mana noneho umenye ko hari icyo uzakora njye nuko nahise mvuga ro ntangira kubwiriza iki kigeragezo cyatumye mbwiriza njyewe nabwira abantu ngo ntabwo nize bibiliya ntabwo nize bibiliya ariko ro imana ingigisha kubwiriza nkajya mpagara imbere y'abantu nkabwiriza Nairobi baranze Nairobi hari itorero nsizeyo abantu barira Debora ugiye he ibyo nagiye mpanura byarasohoye imana yarankoresheje muri uwo mujyi wa Nairobi imana yarankoresheje ndavuga ngo mana kumbe abagore bakaza kungisha inama bazi ko nta mugabo ngira nkabagira inama nkababwira ati gutya na gutya nkabasengera abaza kumbwira ati byanze nkabasengera ejo bakambwira ati byakunze imana igenda igarura icyizere ejo bundi imana yari yarambwiye ati uzava muri Nairobi ngo uhesheshe icyubahiro ntabwo nari nzi ibyo ari byo ejo bundi umushumba wanjye arambwira ati ugomba gusengerwa fata igihe cyo gusenga ndavuga ngo se mana ngiye gusengerwa mana urabona nzabishobora urabona warabimbwiye ariko urabona unyizeyemo nk'umuntu uzagukorera kuko nkakunezeza imana irambwira ngo uzabishobora njya gusengera ahantu tujya gusengera ahantu twari benshi tugiye uwo muntu ntabwo yari azi gahunda afite y'uko ndi gusenga barahamagurutsa mu materaniro baravuga ngo iki ni igihe imana igiye kugukoresha ngo ayo mavuta ntuyange mu materaniro twese tuvuze induru niho twese dupanga umunsi wo gusengerwa ndasengerwa ibintu biba byiza imana impindurira izina turarya turanywa ubushobozi buraboneka numva shimwe imana niyo mpamvu nitwa Pastor Debora ndashima imana ngira ngo ntangareze abamama bahura n'ibibazo muhumure Yesu arahari yandi nzi imyaka 5 uyu wa gatandatu nafite umugabo njyambwira abagore na shuti nka Yesu kubera ko umugabo yakwanga abana bakwanga imiryango yakwanga ikagutererana ariko Yesu ni umubibazo mpa muri kumwe rero nabonye imana turarana ahantu hadashobotse nabonye imana ubuzima bwanze nabonye imana imiryango itahari
nabonye Imana, nabwira abantu ngo bikomeze ku Mana. Hari abagore bari guhura n'ibibazo muri iyi minsi, ariko mwikomeze ku Mana. Imana yacu ihoza amarira, Imana yacu irarinda, Imana yacu yomora inguma. Nahuye n'ikigeragezo, ariko shimiye Imana yandinze. Mvuye Nairobi ntanuka ibyaha, mvuye Nairobi ndi umukozi w'Imana, Imana yampesheje agaciro. Mvuye Nairobi nta muntu ushinja abagabo b'abandi, icyo nicyo nshimiye Imana. Mvuye Nairobi wenda nari kujya nega ku muhanda nk'indaya cyangwa nkajya buwate, ariko Imana yarandinze. Mvuye Nairobi mfite ubuhamya ndi umukristo, nubwo abantu babyemera cyangwa ntibabyemera, ariko njye ndayihamiriza. Ndihamiriza mu mutima kandi n'ijuru rirabizi. Nicyo nashima Imana. Nibyo bintu nari mfite byo kuganiriza abantu badukurikiye. Mwikomeze ku Mana, musenge Imana. N'uwo ni ibintu byanze, senga Imana, kuko abantu bavuga, ariko Yesu nawe umunsi yaje azavuga ijambo rimwe. Abantu bakuvuga uko utari, ariko Yesu ibintu biri mu muntu ntabwo byihishira. Ibyari muri njyewe n'uyu Debora mubona uyu munsi, n'uyu Debora w'umukozi w'Imana. Nari umukozi w'Imana, ariko nanjye ntazi ko ndi umukozi w'Imana. Ariko ibyari muri njyewe navuga ngo ni ibi ngibi mubonye, kandi Imana yampesheje agaciro, ndayishimye, yangabiye umurimo. Ntabwo kuba umupasiteri ari ikintu cyoroshye, nta nubwo ari igarade ryo kwirata, ariko kugira ngo uzitwe iryo zina ni nk'uko umusirikare atapfa kubona ipeta atariharaniye. Imana yarambwiye ngo umunsi wemewe icyaha utakoze ngo niho urutugu rwawe nabanjije gushyiraho ipeta. Mbwira Imana ngo Mana, burya munsi wari uhari. Yarambwiye ngo narihamare. Niwo munsi Imana yarambwiye ngo ngushyizeho ipeta. Igihe wemeraga ibintu utazi iyo bivuye, ukemera kwikorera igisebo atari wowe wakoze icyo kintu, Imana imbwira gutya. Ariko gusa navuga ngo isomo ry'ubuzima nabyigiyemo, ibintu byose birashoboka. Umuntu ashaka kuguseka uyu munsi uri guterera, ariko ejo mukazahura umanuka nawe ari guterera. Nabwira abakristo ngo mureke guseka. Umuntu ninjira mu kigeragezo wiseka, ubuge naho nasanga umuntu bari kumukubita bavuga ko yibye, ntabwo mbyemera. Nta nubwo namuciraho iteka, kuko narabeshyewe, mbona uko kubeshyerwa bimera. Hari ikinyoma gifite ikigeragezo. Njyewe navuga ngo nahuye n'ikigeragezo gifite, navuga ngo ikigeragezo, sinzi uburyo nakivuga, ikigeragezo gifite ikimenyetso. None se koko ibyo bintu nari kubihakana gute? Ariko nuvuga ngo nabanaga n'umuntu mu nzu turi gupinganwa, ariko njye ntabyo nari nzi. Ariko nabwira abagore ngo mube maso, Satani yaraje kandi ari gukora. Umukozi mubanyeho gute, ube maso. Ntabwo navuga ngo njye ngo ntabwo nabaye maso, cyangwa wenda sena nabaye maso, wenda rwari urugamba rwanjye. Ariko abamama ndavuga ngo mube maso, kuko abakozi bose si abakozi, si abakozi. Ariko Imana ishimwe, yarandereye muri imyaka itanu kuba abana nta waguye mu ziko, nta nkuru mbi ndumva. Nabwo navuga ngo Imana ibahe umugisha. Kandi uriya mugabo papa w'abana banjye nawe Imana imuhe umugisha. Ibyo yampaye nibyo yari afite. Buri umuntu nyine uko ari niko aguha. Kandi umuntu uzigishwa n'umuturanyi, wigishwe n'uwo muvukana, cyangwa wigishwe n'umugabo wawe, Imana igenda idutegurira abarimu batandukanye. Rero navuga ngo ibyo yanyigishije narafashe, kandi ndamushimiye. Narafashe pe, namenye umuntu uwo ari we, kandi namenye iki umugambi w'Imana kuri njyewe. Njye navuga ngo naramubabariye, nta kibazo mfitanye nawe, ndi imbere ya kamera, mukunda nka papa w'abana banjye. Ntabwo tuzasubirana kuko yamaze gushaka, afite abana babiri n'umugore. Ariko naramubabariye, nabonye ko njyewe cya inyenyeri yanjye yarazamutse, ibintu biranga. Kubera ko icyari muri njyewe cyarazamutse, noneho inyenyeri yanjye yarazamutse, ibigeragezo birazamuka. Rero ntabwo namurenganya. Cyari igihe cyo kugira ngo nigire ishuri, kandi nta wundi nkanjye wari kwigira ishuri, ni njyewe Debora wari kuryiga. Ariko icyo nshimamo Imana
nigiriyemo imbaraga zirenze izindi mbaraga ndakomeye ndasenga ijuru riranzi naranakijijwe kuruta uko nari nkijijwe umuntu wese wamvuze umuntu wese wavuze ibyo atazi umuntu wese wamvuze nabi naramubabariye kandi rwose pe naramubabariye ubundi pasiteri mushyashya ntabwo nagira isanduku y'Imana metse ngo ngire n'indi naho metse abantu narabababariye mwese ndabakunda n'igihe cyari cyangereyeho ndabakunda cyane murakoze ndabuhamya bwe buteye ubwoba kandi kukura umugabo uri umugore w'umunyentwari umugore w'imbaraga w'umunyembaraga ntago hari ikintu umuvuzemo gikomeye cyane cy'uko nyine iryo shusho niwe wagombaga kubinyuramo nta wundi nkawe wagombaga kubinyuramo ibyo wanyuzemo ni isomo ikigeragezo gikomeye ku buzima bwawe ariko ni n'isomo ryabaye ku buzima bwawe ndetse ni n'isomo kuri benshi twese twari dukurikiye ubu buhamya bwawe ni ubuhamya buri mu rugendo rukoye uyu munsi abana bawe bimeze gute abana ubu bari muri Congo ni ukuvuga ngo abana ntabwo turabonana mu myaka itanu ntabwo ndabonana n'abana ariko nifuza njye ku bwanjye nifuza kubana n'abana banjye ngongera nkitwa mama njye ndibaza nkavuga ngo ndi igiki sindi umugore sindi n'umukobwa ndi igiki ariko nifuza kongera gutekera abana banjye ndifuza kuzongera kubabona turyamye nk'ahantu hamwe n'abana nibyo bintu nifuza kuko abantu babyaye barabyizi kubyara abana hamwe ugeze aho uvuga ngo bashaka kunyoza ibirenge ukabona undi muntu ngo uzana nkurerere hari umunsi akantu gato hari umunsi mu nzu inzu za Nairobi zifungirwa indani imbere hasi zigira amakare iyo hasi niyo hejuru ndwara umugongo nari ndi gufura imyenda yanjye kuko dufura nijoro nta wundi mwanya ngewe umwanya mbona mba nagiye gusenga na ofu yanjye igipfu busa mba nagiye gusenga rero noneho ndwaye umugongo mita numva umugongo uracitse ndikanguye nijoro numva umugongo wacitse gufata telefone gutya nihindukize ku gitanda gutya nyifata imbere y'igitanda birananira ro shaka kujya kwihagarika muri toilette Nairobi toilette nizo mu nzu biranga uwo munsi niho navuze ngo mana mpfuye nk'umuntu utarabyaye umugongo urandya mbura n'umuntu nabwira ngo basima telefone mpamagara umuntu ndabyuka mu gitondo ndavuga ngo mana nibigeza mu gitondo bikimeze gutya ndisunika nemera undye nikubite hasi noneho nikurure ngende nkureho kare yo hasi cyangwa mundurugi Nairobi nta muntu ushugurika n'uwundi nibumva naho nzu urugi baraza barebe bamfungure kare yo hejuru kuko sinamashaka guhagarara ibyo ni ibintu byagiye binyigisha kubaho abantu bahari cyangwa badahari ubu nabaye nk'umuntu sinzi uburyo navuga nize kubaho umuntu ahari cyangwa adahari nize kubaho abana bahari cyangwa badahari nize kubaho nta muryango ntabwo urahari ariko mufata nk'aho udahari kuko nta ari indirimbo korali y'Igisenyi yigeze kuririmbira avuga ngo ngo ikigeragezo kiraryana ngo kikarusha inzara ngo yitumba ngo iyo ruza kuba urugamba rwo mu mubiri umuntu ari guhamagara inshuti zanjye ngo iyo ruza kuba urugamba rw'umubiri mba narahamagaye abakomeye ariko ibintu byose byaranze ro mbona ko byifunze birifunga ariko nabonye Imana imyaka itanu ngenda nubwo nari nzi ko ahubwo uyu ni uwa gatandatu ntangiye nta nubwo nari nzi ko namara n'umwe hari nibana ngo sinzi kuko hari igihe cyageze nkajya mbura ibitotsi nkarara nkanuye hari igihe cyageze nkajya ndwara toroma nkarira Nairobi naba ndi gukorera umuntu nkarira nyine bakabona narasaze ariko Imana igenda yoroshya umusonga igenda imumuriza muri njyewe kandi abana tuzabonana ro mujya muvugana turavugana ariko kuvugana ntabwo njyewe mbashaka kubabona gutya kubera urumva kubona abana no kuvugana ni ibintu bibiri bitandukanye kwandikira na Facebook umwana imyaka itanu hari nubwo tuzahura nkasanga baransumba
urumva nange ndashaka kureba ngo se bameze gute none sura mutugiye kubasura ise yakwanga ubu ngubu naramwandikiye ndabimusaba aranyemerera ariko mbere nibyemeraga mbere ntago byemeraga ariko ubu ngubu ndashiba imana ko mubinzanye harimo gusura abana banjye nkabareba nange bakandeba tukaganira ubu bari kumwe barabana babana na se hamyuma na wa mugore wundi eh barabana barabana bose kwa batatu umuntu afite imyaka ingahe umutore afite 9 arinda kuzuza 10 nibakuru wa kabiri afite 13 wa mbere afite 15 ndakujije urakujije ndibaza uwo munsi wo guhura nabo uko uzabumeze imana izagufasha uzongera ko kubura n'abana bawe muhoberane ubatekere nk'uko byifuza ndabyumva ndabyumva uko uwo munsi ntago muzi no munsi nabwiwe n'imana igihe kimwe no munsi simbizi kereka hari n'azaba ari nk'umuntu akamfata bashora nk'ukwikubita hasi kubera numva ari umunsi ntazi ntange ntago nabikubwira ariko uzaba ari umunsi w'ibyishimo n'umunsi Imana izabishoje isezerano ryanjye ejo bundi navuye Nairobi n'indege ibintu Imana yagiye imbwira biri kugenda Imana ibisohoza nshimye Imana ko nagiye Nairobi n'imodoka ariko nagarutse n'indege ibyo nabyo n'ubundi buhamya tuzavuga ukuntu Imana ivuga igasohoza Imana yambwiye kugendera mu ndege 2015 ariko ibishohoje ubu ngubu irabishohoje umuntu yigendamo buri munsi yakumva ari bisanzwe ariko ni ikintu nari ntegereje ko Imana yavuganye nanjye ariko Imana iragikoze ntabwo rihera Debo ihangane nta kindi kindi njye nashobora kukubwira nta rindi jambo riruta kukubwira ngo impore n'ikise navuga ni kukubwira ngo impore kandi Imana ihabwe icyubahiro ko yaguhaye imbaraga zo gukomera uyu munsi ukaba uri umugore w'umunyembaraga utari umugore wo guca abandi intege no kubabwira ibibi gusa ahubwo uri n'umugore wo guhamya imbaraga z'Imana no kugira neza kw'Imana n'imirimo Imana yakoze ku buzima bwawe wumva uwo mukozi wakurere wagusimbuye mu rugo reka bari kwamvuga kuko nibyo wumva nawe waramubabariye mu by'ukuri naramubabariye kubako nabonye ko ni ibintu niko nakomeje kukubwira ibyabaye kuri njye nta wundi bigomba kubaho buriya nyine yari umusimbura nyine kandi buriya iriya myaka 5 Imana yabonaga ko nta n'uwundi wabarera ari we kuko niwe uri kubarera naramubabariye ntago twahura nawe ngo mutuke oya nta nubwo ntukana ariko ntago twahura nawe ngo mvuge ngo urabona oya na nyine Imana yaranyigishije kandi Imana yaranteneninze mu buryo bumwe cyangwa ubundi rero navuyemo ntari uwo gutwarira abantu inzika ahubwo narababariye nta muntu dufitanye ikibazo haba mu miryango yabo bagiye bagaragaza ibintu bitari byiza bavuga ati n'ubundi mukuru wacu murumuna wacu yari yaraguhaze tundi yashatse kuguta kera ayo ni amagambo gihe banyibwire njyenyine ariko nabo narabababariye cyari igihe cyabo rege igihe cyageze umuntu wese avuga ibyo ashaka ariko abantu baravuga ariko Imana nayo ifite ijambo kandi igihe no kurivuga rero ni impanuka nabyo ndabizi ibi nabyo ni isezerano risohoye kuri njyewe Yesu agiye kuvuga kuri njyewe iki ni igihe cyo kugira ngo Yesu angarukeho nanjye ese debo tujye kugana ku musozo n'ubundi w'ubu buhamya twe turimo turagirana ariko hari utuntu ngiye kugusubizamo inyuma mbere y'uko uva mu rugo mbere y'uko ubona ari message watubwiye ko wabonye mbere y'uko bakwambika icyasha cyaje nyuma kikurikiye iriya message hari ahantu yari ifitanye isano y'umugabo n'uwo mukozi wawe yari ifitanye isano niyo bari bandikiranye yari ifitanye isano byari bifitanye isano ni niyo mpamvu byagukoroze bikagutesha byarankoroze umutwe n'ibiki nyuma hakaza kuza kuvamo ibyo ngibyo nese tekereza yuko iyo message rero yaba yaratumye umugabo wawe ahindukira akaba ari wowe ashyiraho icyo cyaha cyo kukwemeza ibintu utakoze ese ubundi agushinja yuko wari umurozi cyangwa agushinja yuko wari wabaye we ntago avuga ngo nari umurozi baravuga ati ni ibintu wari waje kugira ngo ushyire munsi y'igitanda wenda bintwara ubwenge cyangwa bingire gute simbizi nge nuko yabivuze kuko
umuntu mubana imyaka 12 bose koko umurozi se mwabana iyo myaka atarakuroga atarakuroga utarapfuye none se umuntu w'umugabo murarana mu gitanda nkeka ko uri umugome n'ubundi ibyo wakora wabarare bikoze ariko ntago we ari ubwo ari yo sense yabivuzemo ntago yigeze avuga ngo uri umurozi cyangwa oya nyine yavuze ko utwo tuntu ari utwo nazanye kugira ngo ngankunde cyane ngo ibintu by'inzaratsi gyewe ntago mbizi nta nubwo intoki zanjye zirakora ibyo bintu nta nubwo zizigera kuko ndumutambyi ndumutambyi kandi narejejwe guhera kera gye ntago navuga ngo nakora imiti kuko nagiye mbwira abantu ngo mana nimba ibintu bavuga ari byo nzapfe nabi ndavuga nimba ibintu muvuga ari byo nzabe n'umuntu w'imbobo basi ku muhanda cyangwa mbe n'umusazi ariko se ubu murabona ariko meze none se ubu hari umuntu wapfa kumenya ko nta mugabo ngira none se ubu hari umuntu wapfa kumenera muhoye rero ni ukuvuga ngo Imana yashyigikiye icyo yavuganye nanjye ibona ko ibyo byavuzwe ari ukugira ngo binyigishe gusa kandi bimeze neza muri Kristo ndamahoro mu gihe wari uri mu rugo wigeze ubona sinye cyangwa se utwo tuntu twerekana kugira ngo n'abagore bandi bagenzi bacu badukurikiye niba aba maso banabe maso bafite n'utuntu bakagombye kugenderaho mu by'ukuri muri iyo minsi wari uri mu rugo wigeze ubona mu by'ukuri hari utuntu nyine uwo mukozi ashobora kuba yikoresha cyangwa afitanye nyine n'umugabo wawe ntabwo natwe yigeze yikoresha kuko ngewe nari mfite umugabo ufite hano ku buryo naho waba kuko no muri karitsiye hano ngewe nagiye ntura baramuzi naho yaguca gutya ashaka guca nta kuvugisha yari umuntu uri seriya cyane ku buryo adapfa kuvuga n'umuntu wari we wese ikindi yari nyine ntago ari kubimenya kuko yari no gushobora kumubwira nabi kugira ngo ubone ko nacyo nta sano bafitanye ntabwo navuga ngo hari ikintu nari narabonye oya nta kintu nari narabonye n'uwo mwana yanyitaga mama yanyitaga mama ntabwo navuga ngo hari ikintu yari simbizi nyine ibintu byose abantu bakorera mu rwihisho bizajya kumugaragara umunsi umwe niyo mpamvu ngiye mfite icyigisho muri iyi minsi ndi kwigisha abakristo kivuga ngo nimba abantu bavuga ko nkijijwe n'itorero rikamenya ko ukijijwe na pasiteri wawe akaba yakwibeshya ko ukijijwe ariko umutima wawe ukwemeza ko ukijijwe nibyo ndi kwigisha muri iyi minsi usanga abantu bakora ibyaha bitagaragara ugasanga abantu bavuga turi arakijijwe ariko kuriya ni ukwibeshya iri juru tujyamo rizajyamo intwarane kuko igihe tugezemo ni igihe intwari zananiwe n'igihe abagenzi bananiriwe mu nzira ariko nabwira abantu ngo nimukomere ejo bundi nabwira imana ndabwira imana ko umpamagaye mu gihe kigoye mbaza imana ko umpamagaye mu bihe bigoye nk'ibi ngibi bihe bya nyuma biruhije abantu imana irambwira ngo ni uko nawe udasanzwe impamvu ngutoranyije mu gihe kidasanzwe nawe ntusanzwe iryo jwi ndaryiyumvira rero turi abagore badasanzwe tuba abagore basenga tuba abagore batari mu matiku bimwe bya kera tuba abagore b'intwari isi irashaka abagore b'intwari bavugira imana tuba abagore b'inyangamugayo aho tugenda dusiga ubuhamya bwiza numva aribyo nabwira abantu Debora reka ngushimire cyane urakoze cyane imana ikomeze ikwagure imana yagure imbago zawe imana yagure mana yanjye we mbese umunezero utigeze ubona umunezero utaboneye mu rugo rwawe warifuzaga kubaka umunezero utabonye wo kuba utari kumwe n'abana bawe warifuza warabyaye nk'undi mubyeyi wese wabyaye wifuza kurera abana be uwo munezero wose imana izawugarure ibyawe satani yanyaze nyagasana azari kugarura kandi uri umukozi w'imana mwiza ntabwo nayo izakubabaza uko byagenda kose inyiturano yayo ihora ari nziza wakoze rero cyane kudusangiza ubu buhamya bwawe nizere yuko mwafashijwe kandi ko abashoboye gukomeza Debora nubwo yakomeye dushobora kuza gushyiraho nimero yawe ku buryo wenda n'uwakenera yuko unamufasha gusenga murabyumva n'izindi nama wenda nawe mwamugira cyangwa se nawe izo yabagira mwabyumvise bitewe n'uko wumvise ubuhamya bwe bitewe n'uko wumvise urugendo rwe
ushora kumukenera ndivuze kuza gushyiraho nimero ye kuburyo ndamushaka kuba mwana muvugisha ndebo wakoze cyane Imana kwagure Imana kugirire neza wadusangije ubuhamya bukomeye ariko kandi burimo n'inkomezi burimo inkomezi burimo kutwereka imbaraga z'umugore imbaraga zari ziri muri wowe yego icyo kintu rero ni ikintu gikomeye cyane Imana izagushyigikire kandi izongere neza nzongere tuzahure wishimye umbwira ko abana mwahuye ndi kumva nkene kumva iyo nkuru cyane kurusha ibindi yego wakoze cyane Imana ikomeze cyane mwakoze cyane rero namwe twari kumwe Imana ikomeze ibishimire mukomeze kugira ibihe byiza nyagasana akomeze yagure imirimo yanyu imirimo y'amaboko yanyu yose ikomeze yaguke Imana ikomeze ibagirire neza iture ize ibe mu byanyu mwakoze cyane Imana ibahe umugisha bye.